Murakoze, nitwa Pastori Muhirwa ASHER mu itorero rya Betlehem Evangelical Church in Africa ikorera Kicukiro mu murenge wa Gatenga, aho niho dukorera umurimo w'Imana. Tugeze rero ku mwanya mwiza wo kwakira ijambo ry'Imana, nkaba mbashije kwakira abantu bose bazabasha kudukurikirana, ari abari hano iwacu mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu. Dufite umutwaro wo kugezaho abantu ijambo ry'Imana ndetse no kubakomeza mu bihe bikomeye, aho ijambo ry'Imana rimaze kuba ingume mu bihe bikomeye kandi abantu bakaba barushye. Iki nicyo gihe cyo kubasha kuruhurwa kw'ijambo ku mutima wawe n'ubuzima bwawe. Ni wakurikirana iri jambo mu gihe cyose, uzabasha kugira ibyo ibigufasha ndetse bibihindura ubuzima bwawe n'imibereho yawe. Ntabwo ari njye uzabikora, ariko ijambo ry'Imana tugiye kuganira ndabizi neza yuko rizabasha kugira icyo rigufashaho ndetse rikabasha kugeza kure. Mu ntambara ufite, mu bibazo ufite, mu misozi iri imbere yawe, hari igisubizo biciye mu ijambo ry'Imana. Tegera, kurikirana ndetse ubashe no kubisengera kugira ngo ijambo ry'Imana ribashe kutugeraho twese. Turifashisha igitabo cy'abacamanza, igice cya gatandatu, umurongo wa gatandatu. Turagenda dusimbuka kugira ngo tubone kuganiraho ijambo ry'Imana, umutima wanjye, ijambo ry'Imana Imana yanshize ku mutima. Igice cya gatandatu, umurongo wa gatandatu, kiravuga ngo kandi Abisiraheli barangizaga kubiba Abamidiyane, bakazamuka n'Abamereki, bakabasiribanga. Ku murongo wa 12, ariko marayika w'Uwiteka aramubonekera aramubwira ati, Uwiteka ari kumwe nawe, wa munyembaraga we, uragira ubutwari. Gedeoni aramusubiza ati, mutware, niba Uwiteka ari kumwe nanjye, niki gituma ibyo byose bitubaho? N'imirimo ye yose itangaje irihe? Iyo basekuruza batubwiye ngo Uwiteka niwe wadukuye mu Egiputa, ariko noneho Uwiteka yaradutaye, yatugabije Abamidiyani. Ndashaka kuganira iri jambo rivuga ngo Umukristo ukenewe ku isoko ry'umurimo. Umuntu ukenewe ku isoko ry'umurimo wo gukorera Imana. Ukenewe ku isoko ry'umurimo ushaka gukorera Imana, si ushaka gukorera Imana. Si uw'abantu bashaka ko abasha kubakorera. Ahubwo n'uw'Imana ishaka gukoresha mu gihe ishaka gukora. Abari ku rutonde rw'abashaka gukorera Imana ni benshi, n'abashaka gukorera Imana ni benshi, ariko ab'Imana ishaka gukoresha ni bakeya muri abo benshi. Bibiliya iratubwiye ngo Isiraheli yabashije gukora ibyangwa n'Uwiteka, bimura Imana. Bamaze kwimura Imana, Bibiliya ikatubwira ngo ibarekurira Abamidiyani ndetse n'Abameleki, ngo barazamuka ngo babasha kubatera Isiraheli aho bari batuye. Bibiliya ikatubwira ngo hageze biba ngombwa rero ko abantu basha kongera kandi kubona gukomera kw'Imana, batera imirima yabo y'ingano. Bibiliya ikatubwira ngo Abamereki ngo babasha kuyisiribanga, bazamukana indogobe, bazamukana abantu ibihumbi ngo basiribanga imyaka bari bamaze gutera. Noneho ngo abantu barahunga, abantu bacika intege, abantu barananirwa, abantu batekereza ko Imana yabaretse. Ariko kandi Imana yashakaga kugira ngo bongere kandi kuyigarukira, kugira ngo izina ry'Uwiteka rihabwe ikuzo. Amen. Niyo mpamvu iki gitondo dushaka kugira ngo
tubamenyeshe ko abantu bose bakeneye gukurikirana ijambo ry'Imana muri kino gitondo ni abakwiriye abakenewe mu gukorera Imana sabashaka gukorera Imana sabifuza gukorera Imana ahubwo na Imana ishaka ko bakora mu bihe bikomeye mu bihe bigoye mu bihe bibabaje mu bihe abantu batumva iki nico gihe cyo gukorera Imana. Gedeoni amaze kubona abantu inzara ukuntu imaze kuba ninshi, amaze kubona ukuntu abantu barimo bafite ibibazo bitandukanye, niyo mpamvu rero yakubise inda hasi, byatumye akubita inda hasi, arirukanka ajya mu mirima y'ingano yari yaragiye isigara ukuntu gahoro gahoro, biba ngombwa ko abasha kugenda ahumba asarura. Ariko ntiyayisarurira aho ahabugenewe ngo abashe kuyakubitira abashe kuhasarurira ngo abijyana ahantu ngo mu muvure bengeragamo vino. Bibiliya iratubwira ngo kwari ukugira ngo akore vuba vuba yihute arebe ko yabasha kugwiza. Amaze kubikora gutyo ngo agahisha ahantu akagenda ahisha hirya no hino ngo akikorera ndetse agangira n'ibyo atahana. Bwaca mu gitondo agaca muri karitsiye akagenda areba abantu bafite inzara. Areba abantu bagowe, areba abantu bananiwe, areba abantu bababaye. Akagenda ababwira ati ngwino nguhereza ibiro bitatu, ngwino nguhereza ibiro bine, ngwino nguhereza ibiro bitanu by'ibiryo urye. Ikintu cyantangaje muri iri jambo, aba bantu bose bahawe ibiryo. Nta n'umwe wigeze amwegera abaza Gedeoni ati se ibi biryo wabikuye he? Ica kabiri. Gedeoni nawe yari afite uburyo bwo kwikorera n'iduka kugira ngo nawe yiteze imbere. Ariko kuko yari ku isoko ry'umurimo Imana ishaka ko akora, nico cyatumye abasha gukoresha atanga ubugingo bwe, atanga ubuzima bwe, atanga imbaraga ze, atanga ubwenge bwe kugira ngo arebe ko yabasha gucungura abantu. Icyo Imana ridushakaho muri kino gitondo ni ukugira ngo tubashe kumenya ko igihe cyose ibyo Imana dushakaho nibyo dushoboye gukora, nibiri muri capacity yacu, nibiri mu bushobozi bwacu. Imana ntidusaba ko tugomba gukorera Imana mu buryo tudafite, ahubwo ice dushakaho irashaka ko dukoresha izo mbaraga dufite yaduhaye, ubwenge, imbaraga, umwanya, uburyo, ibyo byose nitwabikoresha tuzabasha kubigeza kure. Nibande rero babasha gukorera Imana mu gihe cya bakoresheje igihe cya. Benshi muri no minsi barasinziriye, abandi benshi barananiwe, abandi benshi barahuze, abandi bahugiye mu byo abantu bareba hano hanze. Ariko iki nico gihe, reka nkubwire ko mu byo Imana ishaka, mu byo Imana ishaka gukoresha urimo, biciye mu byo ureba, biciye mu byo ushoboye, biciye mu byo mu bwenge Imana iguhaye, iki nico gihe cyo kubasha kongera kandi gutuma ibyo ufite mu mutima wawe, ibyo ufite mu bwenge bwawe, nibyo Imana ishaka gukoresha. Gedeoni yatanze yaricaye areba ikibazo muri environment yari arimo, areba ikibazo ukuntu cyari kimeze, areba ukuntu abantu bari barushe, areba ukuntu abantu bari baremerewe, areba ukuntu abantu bari babaye, aravuga ati ikintu cyaba cyiza, mfite imbaraga, mfite ubwenge, mfite ubushobozi, icyo nshoboye gukora ni ugusarura ziriya ngano ukaziheza abaturage bakarya. Iki gitondo ubushobozi Imana yaguhaye urimo kubukoresha gute? Ubwenge Imana yaguhaye urimo kubukoresha gute? Mbese ndi urimo kubukoresha mu bijyanye gusa n'inyungu zawe? Bibiliya iratubwira ngo ushaka ubugingo bwe azabura, ariko utanga ubugingo bwe ku bwa benshi azabugarurirwa. Iki nico gihe cyo kumenya icyo Imana idushakaho, icyo Imana idukeneyeho ni ukubasha gukoresha ubushobozi, kuko turi ku rutonde rw'abantu bakenewe ku isoko ry'umurimo Imana ishaka ko tubikorera. Abantu bakenewe ku isoko ry'umurimo si abantu bafite amafaranga, abantu bakenewe ku isoko ry'umurimo si abantu bafite icyubahiro, abantu bakenewe ku isoko ry'umurimo wo gukorera Imana si abantu bazamurwa n'abantu benshi, ahubwo icyo Imana ishaka irashaka gukoresha ubushobozi, imbaraga, ubutware, ubwenge yaguhaye. Gedeoni atanga ubugingo bwe, atanga imbaraga ze, atanga ubushobozi bwe, yemera kugenda mu ijoro, yemera guhumba izo ngano zose, yemera kuzishyira mu muvure, ntiyazitunganya neza ariko akikorera. Igikenewe muri kino gitondo ni ukugira ngo ubuzima bwawe ubashe kubushora ku bandi. Iki nico gihe ijambo ry'Imana ico ritwemera, ico ritubwira, ico ridukangurira,
n'ukugira ibyo tubasha gukora muri kino gihe. Ufite ubushobozi bwinshi, ufite imbaraga nyinshi, ufite ubwenge bwinshi, ufite ibitekerezo byinshi bizakubaka umurimo w'ubwami. Ariko izo byose utegereje ngo bazabanze bakubwire ngo ngwino ukore iki? Oya, turi ku isoko ry'umurimo. Ariko umuntu uri ku isoko ry'umurimo ababifite mu mutima, ababyumva mu mutima, ntabasha kuryama, ntabasha kurya ngo asinzire. Bibiliya iratubwiye ngo akira aho ngaho yagendaga bitekereza akavuga ngo bizagenda bite, bizaba bimeze bite, bizakorwa bite. Nico catumye ngo marayika w'Uwiteka musanga aramubwira ngo yewe Gedeoni umunyembaraga we, haleluya, haguruka nizo mbaraga. Aramubwira ngo mbese iyo nza kuba umunyembaraga nuko biba bimeze, iyo nza kuba mfite ubushobozi nuko mba nabikoze, iyo nza kuba mfite ukundi kuntu nabigenza mba nahagurutse ku manywa, mba nahakoresheje umwanya wanjye, mba nakoresheje igihe cyanjye, mba nakoresheje ubwenge bwanjye bwose kugira ngo mbashe kugera kucyo nifuza. Ariko benshi bari mu gushaka kugira ngo imbaraga z'abandi bazikamure bazirye. Yesu yaravuze ngo naje gutanga ubugingo bwanje ku bwa benshi. Niki gituma abantu bashaka gukamura, gukurura, kwikururiraho? Reka mbabwire ko iki jambo ry'Imana dukeneyeho muri kino gihe ni ugutanga, ni ukurekura, ni ukurambura ukuboko. Kuko Bibiliya ikitubwira iratubwira ngo gutanga kuraruta niko kwiza kuruta guhabwa. Kuko iyo utanze uhabwa imbaraga, uhabwa umugisha, ariko iyo uhawe uba wakiriye ni kiziba n'amazi adatemba. Bibiliya iratubwiye ngo Gedeoni abasha kugaruka, aratekereza, aratuza, abaza Imana aravuga ngo mbese byagenda gute, byaba bimeze bite, byakorwa bite? Iramubwira ngo haguruka nzabana nawe, ntutinye yo Gedeoni, uzabanesha, uzabarimbura, ndetse uzabanesha nk'unesha umuntu umwe. Aho niho Gedeoni yazamuriwe. Ushaka kuzamuka n'ugushora imbaraga zawe, ushaka kuzamuka n'ugushora ibitekerezo byawe, ushaka kuzamuka n'ugushora ubuzima bwawe ukabuhereza abandi. Igihe cyose utabasha gushaka guhereza abandi, nawe ntacyo uzahabwa. Gedeoni iyo ataza guhabwa, gutanga umwanya we, imbaraga ze, umubiri we, ibitekerezo bye, ubwenge bwe, ndetse na risike yatekerejaga ngo ninafa ntacyo bizabitwaye, ariko nibura Isiraheli haramutse hafunguye, haramutse babonye ibyo kurya, ntacyo byabintwaye ubugingo bwanje kubutakaza. Ariko benshi bari mushaka gusa kwigwizirizaho umutungo, abandi bakigwizirizaho imbaraga. Ibiki ni si cyo gihe cyo kwigwizirizaho imbaraga, iki ni cyo gihe cyo gushaka ko Imana idukoresha. Imbere yawe hari Abamediyani, imbere yawe hari Abamaleki, ariko ntubatinye. Abo bose nubwo bahagaze, abo bose nubwo baruhije, abo bose nubwo bateye ubwoba, nubwo barimo kudutera ubwoba, hari n'ibindi ndetse biduteye ubwoba, hari n'ibindi biduhagaritse imitima. Reka gutinya. Iki si cyo gihe cyo gutinya, iki ni cyo gihe cyo kwiringira Imana. Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira ngo iki ni cyo gihe, haleluya, iki ni cyo gihe cyo kubasha gukoresha ubushobozi. Ngwino wakire ijambo ry'Imana, kurikirana. Iki Imana idushakaho nuko ubasha gutanga ubugingo bwawe. Bagenzi bacu impamvu banditswe muri za Bibiliya bakitwa intwari zo kwizera, nuko bafashe ubugingo bwawe bakabushora. Pawulo bamubujije kuja i Yerusalemu, baramubwira ngo iminyururu n'ingoyi ziragutegereje. Uzakozwe n'intumwa 2020 kugeza kuri 2024. Aravuga ngo nuje i Yerusalemu, umwuka w'Uwiteka akubujije kujayo, atweretse ko ha ingoyi n'iminyururu n'intambara ndetse bikurindiriye. Yavuze ate kuri ico gice ca 2024? Aravuga ngo sinita ku bugingo bwanjye ngo nibwira yuko rwe giciro maso yabantu, ngomba gukora umurimo w'uwampamagaye. Abashoye ubugingo bwabo ku bandi niwe babashe gusarura byinshi. Iki gitondo ndagira ngo nkubwire ko uri ku rutonde rw'abantu babasha kugira ibyo bakora, uri ku rutonde rw'abantu babasha kugira ibyo bashoboye gukora. Si abantu bakorera Imana mu bijyanye gusa n'uko bifuza gukora. Oya, ntidukora kugira ngo dushake indonke, ahubwo turakora kugira ngo tuzakure umusaruro nitwagera no mu bwami tuzicara ku ntebe. Bibiliya yatubwiye ngo umukristo ukenewe ku isoko ry'umurimo n'ushoboye gukora ibyo ashoboye gukora.
umukristo ukenewe ku isoko ry'umurimo sushoboye kugira ibyo akora abantu bashaka kwagira ibyo akora ndetse mu maso y'abantu sufite ubushobozi bw'abantu bareba ko ashoboye kugira ibyo yabakorera ahubwo nushoboye gukora ibyo Imana ishaka ko akora iyo ukoze ibyo Imana ishaka gukora biba bikomeye biba bifite imbaraga biba bifite ubushobozi biba bifite ineza kugira ngo izina ryayo rihabwe ikuzo ariko benshi bari mu gushaka gukoresha abafite ubushobozi bwo gukora oya titre ku isoko ry'umurimo nk'uko hanze ibikorwa niba umuntu akeneye umuko ntabure wiga ubijyanye na economy uwo ni ushakisha ariko kwa data mu bwami muri ubu bwami hakenewe umuntu ukeneye ukenewe ku isoko ry'umurimo kubuza ashoboye gukora igihe cyose tubashije kugira ibyo dukora tugera ku rwego rwo kubasha gukora byinshi dushoboye gukora tubikoreshejwe nuko twakoze ibiri mu nshingano zacu uzarebe iyo abantu benshi hano hanze bamwe barabaririmbyi abandi barabanyamasengesho abandi barabavuga butumwa ariko none abandi ko barashaka ngo bakomeze bazambuke ngo baje mu gipastor oya koresha impano yawe guma mu mwanya wawe tindaho hano shora mu imbaraga senga ririmba koresha umwanya wawe kuzamuka abantu baje mu gipastori ni bito cyane iyo ukoresheje impano yawe iyo ukoresheje umwanya wawe iyo ukoresheje igihe cyawe uko gikwiriye ukamenya ko ari wewe ukenewe ku isoko ry'umurimo Imana ishaka kuwo murimo ari we Imana ishaka gukora tushaka kwinjira mu zindi nshingano ababikoze benshi barazamutse bageze ku nshingano z'igipastori barananiwe ni nacyo gituma iwacu muri Afurika tutabasha kugera kure aho ubona umuntu wari umuririmbyi akaririmba yagera ku myaka 25 30 agaferinga abara abanyamasengesho bagera aho ngaho bagaferinga abara abahanuzi bagera aho ngaho bakabiva ngo bakajya mu bindi komeza impano yawe iyo niyo mpano Imana ishaka gukora iki gitondo hari icyo Imana dushakaho kugira ngo tubashe kumenya ibyo dukora abakoze mu mwanya wabo bakenewe ku isoko ry'umurimo ba Imana yabashakagamo ni benshi iyo dusoma mu gitabo cy'itangiriro dusangaho umugabo witwa Yosefu uyu bene se baramwanze baramugurisha ajya kwa Potifari akora imirimo ye yarashinzwe gukora bukeye mu ka Potifari aramwifuza aramubwira ati uyu muntu imirimo akora ubushobozi afite ubwenge bwiwe imirimo yiwe yose ayikorana ubushobozi ayikorana ubushizi bw'amanga ayikorana ubwenge ayikorana ubushishozi aravuga ati icaba ciza nuko nabyarana nawe aramubwira ati mama ndi ku isoko ry'umurimo imbaraga z'ubushobozi mfite gukoresha tizigarukira hani wawe ndimo gutambuka ndimo kwigira imbere mu by'Imana ishaka ko nyikorera niho rero yamufashe ngo amufate ikoti aranimusigira umugabo atahuse kumugoroba aramubwira ati dore wa mukozi wawe yaje kumfata ku ngufu biba ngombwa kuba manura muri gereza reka ngubwire ko igihe cyose abantu batekereza ko bagenda bamanuka nico gihe cyo kuzamuka iyo utekereza kugiye gushiraho nico gihe cyo kubaho iyo utekereza ko ugiye kurangira nico gihe utangira ubuzima bwo kubaho iki gitondo ico nkubwira ni kugira ngo ubashe kumenya ko nuhagarara neza ku isoko ry'imurimo Imana ishaka gukora turebe hirya no hino ntutinye ibiri imbere yawe ntutinye ibyo abantu bavuga ntutinye ibyo abantu bumva ntutinye ibyo abantu bareba ntutinye amagambo y'abantu ntutinye ibyo byose bizabasha kugeza aho uzabasha kugera aho wicara ukagugariza Bibiliya iratubwiye ngo Yosefu yemera kujya muri gereza ageze muri gereza kuko yari ari ku isoko ry'umurimo kandi aho hose hari ngombwa kugira ngo ahagere byabaye ngombwa ko ahagarara akihagera ahagera feva y'Imana baza kumugira umuntu mukuru urinze abandi abagororwa bose bari baraho ngaho Bibiliya yatubwira ngo Imana ntiyamuretse abantu bo tureka ariko Imana ntishobora kutureka iki gitondo ndagira ngo nkubwire ko nuhagarara ku nshingano zawe uzabasha kugera kure nubasha gukoresha impano yawe uzabasha kugera aho Imana ishaka Yosefu akiryama ngo abone abagabo babiri baje ngo baramubwira ati dore nje narose gutya narose umwe ngo yarose ngo yikoreye ngo igitebo cy'imigati ngo akizengurukana ariko ngo haza ibikona ngo buri gikona gigatora umugati ikindi gikatora undi igitebo gisigara gutyo
ngo izo nzozi zimuhagarika umutima aravuga ngo mbese biragenda gute niho haje kuvuga ngo Yosefu amubwiye ati mu gitondo nibuca baragusohora bazakubamba hariya ku musaraba hanyuma umubiri wawe ntuzahabwa undi nawe ngo araza aramubwira ati nanje narose nongeye kandi gusubira mu buhereza bwanjye nongeye kandi gusavinga ku umuyobozi mukuru arambwira ati nawe ejo mu gitondo baragusohora usubira umwanya wawe reka ngubwire mwere data ko nta bantu bo twibuka igihe cyose udahagaze mu nshingano zawe igituma tutagera kure nuko dukorera mu myanya y'abandi igituma tutabasha kugera ku by'Imana ishaka nuko dukoresha impano z'abandi ahubwo koresha icyo Imana yaguhaye ubushobozi ufite burahagije ubushobozi ufite burahagije gukubeshaho no kubasha gufasha abandi iyo dukoreye mu mwanya wacu tubasha gukora byinshi hari igihe abantu bashobora kubona twikoreye ibintu byinshi hari igihe abantu bashobora kubona dufite byinshi ariko kandi iyo ukorera mu mwanya wawe nubwo wakore kwa kwikorera niyo wayishobora igitondo byaje kugeraho Yosefu Imana imwibuka irotesha umwami abona inzozi inka zirindwi ziratambuka amahundo y'amasaka aratambuka izo zose ahamagara abapfumu n'abakonikoni bananirwa kugira icyo bakora uwari kumwe na Yosefu muri gereza aribuka reka ngubwire ko bashobora kutwibuka ntibatwibuka igihe cyo kurya ntibatwibuke igihe cy'ibisubizo ariko Imana iri mu ijuru itaburi kubigenza ntizaburi kubikora ntizaburi kubigenza yaje kwibuka Yosefu baza kumusohora muri gereza baza kumujyana ku mwami asobanura inzozi uko zari zimeze niho yaje guhabwa intebe yo kuba umucunga w'ibiryo mu gihugu cyose abasha kuyobora uwo mwanya nta winjira ndetse nta nuwasohokaga atabashije kuguteraho ikashe iki gitondo ndagira ngo nkubwire ko hari icyo Imana igushakaho no guhagarara mwanya wawe no gutinda mu masezerano yawe mu by'Imana yavuze byose bizasohora ari kubasha gukoresha umwanya wawe adresse mwashobora kutubonaho ni 0788 74 84 82 nanone email ni muhirwa@yahoo.fr iyo ni email dukoresha telefone niyo ngiyo iba no kuri WhatsApp mwashobora kuyikoresha reka dufate rero umwanya wo gusenga dusengera abantu bafite ibyifuzo dusengera abantu bafite ibibazo bitandukanye kugira ngo izina ry'Uwiteka ryongere kandi guhabwa ikuzo ndetse tunasengera n'ijambo ry'Imana muri iki gihe cyose tugiye gukurikirana tuba duturikishaho bishoboka ku wa gatatu uyu munsi ndetse no ku wa gatanu tuzabasha gufata umwanya munini iki cyigisho n'icyigisho gikomeye cyane kandi kinini kirimo imyanya myinshi tuzagenda tubivugaho uko Imana izagenda idufasha reka dufata umwanya wo gusenga Data wabereye abisiraheli amagari n'amafarashi wabaye Imana mu bihe bikomeye mana wagendanye natwe imyaka yose ntituzibagirwa imirimo n'ibitangazo wadukoreye iki gitondo duhuye n'ijambo ritwibutsa ko ari twe dukenewe ku isoko ry'umurimo ushaka ko dukorera ariko benshi turi mu gukora ibyo abantu bifuza ko dukora abandi ndetse tugakoresha imbaraga zacu z'umubiri atari zo ushaka ko dukorera ariko harageze kuwongera kandi kutwongeza izindi mbaraga zo kongera kandi gutuma dukora ibyo ushaka atari ibyo dushaka kugira ngo izina ryawe rishirwe hejuru ndasengera abo bose bakeneye gukorera ya Yesu ni wewe dutegereza mana twiringiye imbaraga zikomeye kandi zikora kingura imiryango ikinzwe uhindura amateka abantu bahindura amagambo kugirirwa neza n'imbabazi zawe mana ibyo bizatwomaho imisi yose twiringiye imbaraga zikomeye kandi zikora kugirirwa neza n'imbabazi zawe bizatwomaho imisi yose ndetse natwatsoma mu cyaha witeka reka amahoro yawe aruta uko abantu bayatekereza amahoro yawe aruta uko abantu bayumva asakara imitima yacu kugirirwa neza n'imbabazi zawe bizatwomaho imisi yose dusenze twizeye kandi twiringiye abantu bose bazumvira ijambo abantu bose bazategera iyo audio abantu bose bazaba bakurikirana ijambo Mana giye kuba gusa ijambo ry'ijambo ahubwo ribi ijambo ushaka kumvisha abantu kugira ngo bagaruke ku isoko ry'umurimo ushaka ko bagukorera senze nizeye kandi ringiye yuko byose bitangwa nawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen shalom